Ndabura iminota mikeya, ni ukuvuga ngo nakererewe. Oya, buretse kugenda tuvugane, buretse kugenda tuvugane. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Oya nyine se hagarara hano tuvugane, ese nagushaka kuvugana nanjye. Nyine amakuru ni meza. Amakuru yawe ni meza. Wari warabuze. Ndimo kujyayo. Oya nyine hagarara hano. Nyine ndimo kugenda. Ukanyumva nagushaka akazi. Kuri kunyereza. Nshaka kukurangira akazi. Ushaka kundangira akazi kameze. Uzampamagare. Guma hano tuvugane. Uzampamagare kuri telefone tuvugane. Ko nkubonye wahita tukavugana. Hagarara hano ariko mana yanjye. Ushaka ndashaka kukurangira akazi kuko amaze igihe mbona ugenda muri karitsiye warabuze imikoro. Kandi njyewe mfite ahantu nakujyana ugakora. Imikoro ni ibintu bimeze bite? Imikoro nyine warabuze imirimo. Uri tayari? Uzandebe ikigoroba tuvugane. Oya ntabwo ari ngombwa. Uzaza ikigoroba nyine. Ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari ngombwa, reka tuvugane birangiye. Niba wumva ko ikigoroba nzaba mpari. Oya guma hano tuvugane. Ntumbwire, ntumbwira nabi. Ari ahantu nashaka kukurangira akazi. None se kuri kugenda wagumye hano. Waza ugakora se? Ngaho reka ngerewe nyine. Oya ntabwo ari ngombwa, buretse tubivugane tubirangize. Niba mva kano utari tayari wumva utabishaka nabwo urambwira. Se nta nomero yanjye ugira? Nta nimero yawe mfite. Ubwo rero ubwo nta nomero yanjye ufite bishatse kuvuga ko ubu utambonye. Uvuga ngo umbonye mu buryo bwo ubundi hari ikintu bita kubona umuntu mahushuko. Ubu nanjye umbonye mahushuko. Oya ntabwo ari amahushuko. Ubonye nari nyikeneye. Wanshaka. Mukuru wanjye arashaka umukozi. Arashaka umukozi. Kandi nabonye ushaka akazi. Ibyo ndabyumva. Kandi mbona ushoboye. Ndashoboye. Wakora akazi. Hanyuma ubuzima bugakomeza. Oya ntabwo nyine mbwira yego cyangwa hoya ni ibintu byumvikana. Nshakwe n'undi mu buzima bwa buri munsi hari ikintu bita kwihoma. Ibi nibyo bita kwihoma ubundi. Ntabwo ari ukwihoma kuba nshaka kukurangira imirimo ukava mu muhanda kujya wirirwa ushaka akazi utaha. Naho bihuriye. Nyumva. Waretse nkivugishiriza n'umuntu. Uravugisha umuntu tumaze kuvugana. Wabanza ukanyumva kandi uri kuvuga ibintu bizima. Uyu muntu utaragukuye mu muhanda ngo utunge urugo rwawe bimeze bite? Ngende kukurangira imirimo ngo abana bawe bajye babasha kujya ku ishuri bitakugoye. Ntabwo tuzavuga. Oya ntabwo ari ngombwa. Uragenda umbwiye yego cyangwa hoya. Reka nkubwire. Kuko akazi karabuze hari abantu benshi babikeneye. Mu buzima bwa buri munsi hari ikintu bita kwihoma. Oya ntabwo ari ukwihoma. Okay, nimba ari no kuvuga n'ubu tuvugana tunyuze hano. Nari mvuye gushaka ahantu akazi. Nase wakabonye? Ndakabura. Njyewe nari ndi kubwira madamu ngo ateke ubugari nyine ateke nk'ibiro 2. Aho kugira ngo undeke muvugishe umpagaritse hano. Nta n'amafaranga ugiye kumpa. Ubugari se ufite icyo kuburisha? Oya guma hano tuvugane ariko ibintu byunguka by'ubu umuntu mukuru. Ufite abana babiri. Nta bitekerezo bizima ufite. Uri kugenda utaha. Mu gihe nkubona imirimo nabwo wigize nabi. Wigize uwa danje. Okay, basi ngaho genda niba wumva utabikeneye. Bigire nzira. Urazi iyo nkuru wambwiye. Akubundi ninde wakunda? Nta wakuntu. Ninde wakundangiza? Nta mirimo se ukeneye? Nagushaka akazi. Nyine mbabwira ninde wakundangiza. Ntabwo uyu muhanda urawurambirwa. Igihe wawugendeye garuka. Meze neza. Nari ngukumbuye bya hatari. Kuva ryari? Nese uko ubizi hari ubwo nari nguherutse. Turaburanye nari maze iminsi ndi kugenda ntunganya. Hari uruganda ufite se ruri gutunganya? Hari uruganda tugiye kugira rugiye kuzura, turi gushaka ibintu tuzadukoreramo. Si rwa rundi rw'imiheha? Urashaka gukomeza bimwe bya kera kugira ngo wa muco wa kera mbese ugumeho. Ya miheha neza. Dushaka ya miheha nyine dushaka kuyigira ku ruhande tugashaka n'urundi rukora uducuma rukadutunganya neza. Ibyo nibyo nanjye nabitekerezaga nkavuga ati nta rundi ubwo ni rwa rundi rw'imiheha ariko imbarurwa narebe rwa rwinjiza amafaranga menshi ubwo komereza. Niyo mpamvu uyu muntu asigaye abahera. Ariko telefone wagezeho uhita uyikura. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Niyo tudahura uri kumva byari bigoye. Wumve ko umutima wanjye wirirwa gutera ugutekereza nka wese ubu yashatse umugabo yageze mu cyaro ashaka umugabo bimereza gute? Oya ntabwo. Namushaka ngo mubiyoberwe. Nizere ko nta muntu wagutwaye. Oya nawe rwose. Uracyari uwanjye kwa kundi wankundaga biracyakomeje. Uwawe nta kibazo. Imba bigikomeje narebe ito nanjye nta muntu nigeze nabesha abakobwa birirwaga bambwira ngo ndagukunda ndagukunda nkababwira ati wapi hari umukobwa nakunze kuva na kera niwe ngitegereje. Utitaye ko wanambuze. Niteye ko nakubuze numvaga ko wangarukiye nari ngiye kuba nka Mukamusoni nategereje imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Nawe rero nawe naragutegereje nkavuga ati kuva igihe cyose uzabonekera nzakubona, ariko abakobwa banyirukagaho bari benshi byahatari banyirukagaho bakambwira. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Urukundo rwa mbere nirwo rwubaka, ariko iyo nza kuba ndi umuntu ukurikira amafaranga uziko mu minsi ishize hari igikobwa cyari kiri kumpa amafaranga ukime n'imodoka. Ibaze ni ukuri. Urabyanga sheri? Narabyanze kubera nari kuzajya mura nawe ukamara ifuti none. Ubu ifuti tuzigurira iyacu ivuye mu maboko yacu. Uzankunde gusa. Yewe banzu nankunda ko. Ndagukunda ibaze ko imodoka warayanze. Imodoka narayanze. Yamaye imodoka nako ntacye zayo. Arambwira ati fata ino modoka. Imodoka sha nziza nziza. Ndanje ndavuga ati wapi. Imodoka ntabwo wayirutusha umukunzi wawe. Shamenye nankunda pe. Noneho ndabyemeye. Byemere. Numva guri burage nyine. Oya ntabwo ari burage. Numva ari ibintu biri aho nyine by'ikigali pe. Ntabwo uzi wa mukobwa muremure gutya wigeze kudusangana w'inzobe. Uriya niwe wamaye imodoka. Nuriya? Ko ari mwiza ndusha n'ubwiza. Akurusha ubwiza ariko ubwiza bwa mbere ni ku mutima hano. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Niyo mpamvu rero navuze ati uzakunde umuntu ukwari, yaba yarapfuye ijisho, yaba ari igicumba, umukundire ukwari. Icyangombwa Imana iyo yabahaye umugisha byose, imigisha iza ku rupapuro yose yisukiranye, byose bikaboneka. Rero uzakundira umuntu ukwari, uzamukundire ibyo atunze, ubutunzi, amafaranga. Uzakundire umuntu ukwari, numukundira ukwari rwa rukundo rwanyu ruzaramba ruzagira. Ubwo se ko kumva ko nirengesheje iyo modoka, iyo nza kwemera ntabwo mba naraguteye ishoti. Ubwo rero niyo mpamvu rero nahise mvuga ngo nzagukundira ukuri, ariko ntuzambabaza, numbabaza bizantera agahinda. Ntabwo nzi kuko kubw'iyo mpamvu. Yego ngiye kubikurikirana. Utancishamo ijisho ubutaha ahubwo upfa kuba uhabonye. Uzagaruke uharebe. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Uzaza uharebe. Ariko ntabwo nakugeza mu rugo nta suku nakoze. Asa nabi nabyutse nirukanka. Nanjye ndi kwihuta n'ubu. Aho ubundi se ntabwo babyumva. Sheri wanjye rero. Abo mu cyaro nta bahungu bagutereta. Nahageze kuri porotayi. Bose wari warabakatiye. Ese uko tureba sheri yaturutse he? Kinyabukuru wagira ngo cyangwa uyu rumogi giturutse he? Uturutse he bakiga. Aba ngaba nibo bashaka kuntwara umukunzi. Ndabona bamwirebe. Uyu ni umugabo wanjye. Uyu? Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Njyewe nari nzi yuko ahubwo kuko naje mu rugo ndamubura. Keretse iyo bamuheza amahirwe anjyana. Ako se reka mbanze nkubaze nk'ikibazo. Abaturanyi bambwiye ko bamufunze. Reka mbanze nkubaze ikibazo. Ubu aka kanya turi kuzamo mwana twese. Ubu by'aka kanya mbanze nkubaze. Ntabwo aribwo mu kanya wari uri kunganiza ngo ushaka kundangira akazi. Uyu nawe suje kumurangira kandi ubundi mwabayemo. Are you playing? What type of plane is this? This is playing. Unanjye ngiyeho muye n'umuntu aransajije arambwiye ngo buretse gatoya nkubwire, ambwira inkuru zabereye hehe, umeze gutya. Iki kigabo se ni icyahe? Ako ntabwo ushobora kuvuga cyane, uri kongorerana. Uyu nguyu ni umuntu ugomba kugutoza akazi kuko we yagezemo mbere. Ni ukuvuga agomba kunoza akazi. Agomba kukwigisha akazi kuko we yagezemo mbere. Ahubwo umugire inshuti wazajya kwerekera uko bimeze. Ibiki se? Kakazi nyine nakubwiraga ko mu mihigo. Njye manager. Ni uyu nguyu ugomba kujya kuyobora akakwereka uko ibintu bikorwa mu gihe mabuja hari ahandi yagiye. Azagashobora uyu nguyu ko nduzi nanjye ndi kubona atangiye amatiku hakiri kare. Azagashobora. Kumuvugisha umukuru mukavuga ibyo mwari muri kuganira mwabiki. Tunabiganiraga nta n'ikibazo, ahubwo nyine tunoganye iby'akazi. Niba utangira Kuvuga akazi ngo ugende ujye no mu kazi. Kuvuga ngo banza unyumve. Iyo umukobwa n'umuhungu bari kuganira banyuzamo bagashyiramo n'uburaye n'ibiki byose. Buraya se hari ubugande? Murimo kubeshya ngo mwari muri mu kazi. Akazi kameze gute? Uyu nguyu yambwira abantu none reka mbanze mbabaze. Iyo abantu bagiye kuganira ntibafata n'ikesi y'inzoga bakicara ahantu bakayiganira. Ubu se nkamwe mwavuga ko mwari muri kuganira ari iki kintu mwaganiriraga? Umushinga umeze gute, ugamije iki? Umushinga ubwo wowe isohotse ni yamazemo n'igihe kinini cyane. Ako muzi arabisobanukiwe. Muzi ko musigaye mwibonamo nk'abantu muzi ubwenge mwenyine. Ntabwo ari ibyo, nawe utangiye kuvuga nabi. Uyu ni umugore wawe. Uyu ashobora kuba n'akazi ashaka. Uyu ni umugore wawe. Ariko uko nanamubonaga nubwo atugena ku akazi ni nko kumuhata. Ntabwo ari ibintu yashakaga, ni ukumuhata kuko kuva na kera na kare naherekare mwingingo. Ahubwo navuge niba atari seriye. Uyu ni umugabo wawe. Sindi umugabo wanjye, ibigambo ntongera kumva byifugisha, ahubwo munsobanurire iki gipangu mwamwaje kugihagararaho gute? Subiza. Uyu nguyu nta n'igitenge yazakugurira. Habe namba. Hari icyo ubona? Oya, hari ikintu uri kumubona. Ntabwo rero n'abana twajya tubyara. Imva abazungu ibikara bimeze byose. Namwe mwarishyizeho. Ubu namwe mwagiyeho mwagaze imbere y'igipangu cyanjye mwidumbukije ngo ngungamo akazi ngo mwabyara abana. Ubu se wowe rero ukinjizamo abapanga uri kubona wabyara umwana umeze gute? Uzi ukuntu numva nishimye. Nta jambo ufite wowe. Wishimishijwe n'iki? N'uburyo ki nari mukunda. Nta jambo ufite wowe. Aha ngaha ni kwa so. Aho amafaranga kubise haroro. Ni kwa nyoko. Narinje kureba ahantu asigaye aba kugira ngo abije kureba nagira ikibazo nzamenye naho mushakira. Aho amafaranga akubise cyangwa se akazi ahaterera iyo migani ndamubwira nk'ahatambika kubera ko uyu nguyu ubundi ariko mundebe njye nagutumye kuncira imigani njyewe nyine murebe ndareba ibikize arabona siko mutanaberanye. Oya reba hano nibere racyahagaze wowe nta nubwo wamwigondera. Reka nkubwize ukuri ubwo nimba nta n'akazi dukeneye. Ako igipangu muhagazeho nababajije ni icyaswo ni icyanyu. Umuntu wambaye bodaboda nk'ibyo yakodesha iki gipangu? Subiza nyine ko ndeba. Akaba abagore b'iki gihe mwabayemo. Subiza. Urimo kunsekera uri kubona njye nyine guseka nawe. Subiza ikibazo bakubajije ibindi byihore. Kamera zanjye zakora kiriya gipangu barazitwaye za kamera ngiriya da zabicungira. Ikintu kiranga ibigabo by'ibiraya muba murimo kwivugisha ngo dufite imishinga ngo imusanze ngo imodoka ngo iri mu muhanda ngo indi ngo iri mu igaraje koko umeze gutwa n'urutwe rubi. Ubu rero uyu nguyu yagushutse uraza ugera hano. Umugore wajya akajipo rwose k'umweru n'amata. Ubu nawe uzi ngo wabonye imari. Ni imari nyine. Imari igategeza. Imari yo kujyana ku isoko. Iyi ni imari sha. Uzi ko wamubyazamo nk'abana nk'abangahe umwe akaba perezida ukabagurisha se undi akaba meya undi akaba minisitiri. Abo bana ukabagurisha. Bakayobora igihugu. Wari ubizi? Ababizi se. Uyu nguyu abantu abaza iterambere rigeze. Uyu nguyu. Uyu nguyu wamujyana kuragira za ngurube zo mu cyaro kuko nabona ari byashoboye. Nabona uruganda atarushobora rwose. Ubwo yakabaye agiye mu cyaro akarajya za ngurube akahira za nka urumva yarangiza akarya ibijumba. Ubu mwambonyemo ikigori ntabwo mushobora kuganira ibyo mwaganira. Ibyo kuganira se twebwe turi abanyamujyi ntabwo turi abanyacyaro twebwe. Urumva hano ni isi. Urumva ntabwo mushobora kuganira ibintu mwaganira muvuga ibyo mwavugaga vuba. Ariko uhamagaye umudugudu ubundi uyu muntu afite ibyangombwa. Vuga ibyo mwaganira. Umuntu afite ibyangombwa ushaka kuduteza ngo asere. Wenda aza kuguturuka hariya. Yahe uri kujya afite ibyangombwa. Avuze ngo we muranjyana hehe ariko muranjyana hehe uhagarare hamwe. Turagukubita kiri mumfashe sha. Umuntu weza tumuntu. Ntawe. Ariko mana nyagasani we. Mbega abantu, mbega intambara we.